Ubunani buraje, buje bucecetse nk'igitondo cy'umuseke, buje bufite isura y'ikirenga, buje bwambaye impundu z'ibihe, buje buvanze amarira n'ibyishimo nk'uko amateka yacu ahora abigenza. Ubunani, mwana w'imyaka mishya, uravuka uhetse amateka ya kera, amateka atari inkuru z'amagambo gusa, ahubwo ari ibimenyetso byanditse mu mitima, mu mibiri, mu nzozi no mu ntego z'Abanyarwanda. Twagendeye mu mwijima muremure, tugenda dukandagira mu mariba y'ibihe. Hari aho umunsi watinze, hari aho ijoro ryibagiwe gucya, hari aho icyizere cyabaye nk'itabi rimurikwa n'umuyaga. Ariko none dore umwaka urarangiye, iminsi yaranduye nk'amasaka yeze, n'ubunani buraje budasaba uruhushya nk'uko izuba ridasaba igihe cyo kurasa. Ubunani, turagusanganiza umutima wuzuye byinshi, ibyiza twagezeho, ibikomere twasigiwe n'urugendo, ariko byose tukabigushyikiriza tuti twakomeje ntitwahagaze. Turagusuhuza nk'abana, abana b'ejo hazaza, abakiri imbuto mu nda z'ababyeyi, abakinira ku butaka bw'ejo, muvuge muti muzarame, muzabe abagabo n'abagore bazima, mutazaba ibisubizo by'ibibazo bya kera, ahubwo muzabe ibisubizo by'ejo hazaza. Uzi ababyeyi, inkingi z'ingo, abaryama bakabyuka batekereje ejo habo, abagore n'abagabo bikuye mu nda no mu bwenge, baremye igihugu kitavugwa amagambo gusa, ahubwo cyubakwa n'imitsi n'ibitambo. Ubunani, turagusanganiza amarira y'ababuze ababo, abataye ababo, abatandukanye n'inshuti n'abavandimwe, tukavuga tuti nubwo intimba itajya irangira, ejo hazaza haracyahumeka. Turasuhuza abakuru, ababonye byinshi kurusha amagambo, abatwaye amateka ku migongo nk'imisaraba, abazi uko ejo ryahindutse uyu munsi, mubabwire muti amagambo yanyu ni amasoko y'ubwenge ntituzayatererana. Ubunani, uje utwibutsa ko igihe kitihagarika, ko uwaguye ejo atagomba kudukura umutima uyu munsi, ko uwatsinzwe ataba uwatsinzwe burundu, ko uwahagurutse yongera agahagarara. Niyo mpamvu tuvuga tuti turarota nubwo twakomeretse, turizera nubwo twabuze, turakunda nubwo twigishijwe kwanga. Ubunani, uje utwigisha ijambo rikomeye kurusha ayandi, gukomeza. Gukomeza iyo amaguru ananiwe, gukomeza iyo imitima iremerewe, gukomeza n'iyo isi isa n'iyahindukiye ikagutera umugongo. Reka dusoze tuti amaganya ya kera asigare inyuma, amakosa tube twarayigiyemo, ibyiza tube twarabyibye. Ubunani, turakwakiriye mu izina ry'abantu bose, abari hano n'abatari hano, abanezerewe n'abari mu marira, tuvuga tuti ngwino utubere umwaka w'ukuri, umwaka w'ubumwe, umwaka w'ubwenge, umwaka w'amahoro, umwaka w'icyizere kitarambiranye. Nguko uko ubunani butashye, nguko uko ejo hazaza hatangiye uyu munsi.